tubashimiye ko murimo kutwumva. Reka tuvuge ku nkoko. Muri iyi si hari inkoko 26 billion. Inkoko ni bwo bwoko bw'inyoni buri ku isi ari bwinshi. Izi nyoni twise inkoko twatangiye kuzorora mu myaka 2008 ishize. Abantu bagitangira korora inkoko ntabwo bazishakaga amagi cyangwa si inyama. Bashakaga kujya bareba uko zirwana. Kuriya kuntu ubona ziteye, ni ko inyamaswa zazimye mu myaka 65 ishize zitwaga tyrannosaur zasaga. Gusa zo zari nini cyane kurusha izindi nyamaswa zose tuzi. Ikizitandukanya n'izindi nyoni nuko zo zifite ibirokoroko, nubwo hari n'izindi nyoni nke nazo zigira ibirokoroko. Ikindi nuko zamaze gutakaza ubushobozi bwo kuguruka ngo zigere kure, ariko zimwe muri zo zishobora kuguruka ikaba yagwa mu giti hejuru cyangwa zikaba yarenga uruzitiro. Inkoko n'inyoni z'indya byose, zirya udusimba duto nk'iminyorogoto, ibinyampeke, zikarya n'inyama. Zishobora kwihigira ibizitunga birimo nk'ibikeri, imiserebanya n'imbeba. Zifite uburyo bwihariye bwo gutumanaho hagati yazo, kandi muri zo habamo umuyobozi. Ntabwo bibaho kenshi, ariko inkoko ishobora kuvuka ari inkoko kazi ikazahinduka isake imaze gukura. Gusa ihinduka isake ibishobora kubika no kumera ibirokoroko binini ndetse n'ibindi bice by'umubiri by'isake, ariko itakwimya. Inkoko ni inyoni ishobora kuba umumama mwiza w'abana bayo, ikabahangayikira kandi ikabigisha uko babaho. Ubuhangange bw'ikinyabuzima bubaye bushingira ku bwinshi bwacyo. Ubwo twaba tuba mu isi y'inkoko kubera ubwinshi bwazo hano ku isi. Buri mwaka nibura mu isi habaga inkoko 65 billion. Izi ni izororwa mu gihe kitarenze amezi 2 bakazibaga. Inkoko 65 billion zikubye inshuro hafi 65 ingurube n'inka zibagwa buri mwaka. 25,500. Uyu ni umubare w'amaduka cyangwa se restora ziri mu isi zicuruza inkoko zabazwe kandi zatetswe zigashyirwa mu bikombe cyangwa ibikarito. Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Inkoko tuziziho ibintu bike cyane. Mu mutwe wazo habamo iki? Ziratekereza. Zitekereza iki? Zibona izindi nyamaswa zite? Ni gute igi ryirema mu nda y'inkoko rigakura kugeza risohotse rikazavamo umushwi cyangwa se umureti? Mu isi hari amoko arenga 10,000 y'inyoni. 7 muri yo niyo twahisemo korora. Muri aya moko 7 y'inyoni tworoye, inkoko nizo zarushije andi moko kutugirira umumaro no kororoka cyane. Kubera iki? Iyo bavuze amagi, ni bangahe batekereza dendo cyangwa simbata? Mu nyoni zose ziri ku isi, kubera iki inkoko ziri muri nke twahisemo korora kandi zikororoka kurusha izindi? Nyuma y'iki kiganiro ushobora gutangira kubona inkoko mu buryo butandukanye n'ubwo wazibonagamo. Tubahaye ikaze. Iyo abantu babwiye umuntu ngo afite ubwonko nk'ubw'inyoni, baba bashaka kuvuga ko uwo muntu ari umunyabwenge buke. Bavuga ko uwo muntu ari bird brain. Niba inyoni zigira ubwenge buke, kubera iki inkoko ziri mu nyoni zagize ubushobozi bwo kororoka cyane kandi zigakundwa n'abantu kurusha izindi? Nibyo, zigira inyama abantu bakunda kandi zitera amagi, ariko ntabwo arizo zonyine zifite ubushobozi. Dore zimwe mu mpamvu zatumye abantu bahitamo korora inkoko mu zindi nyoni zose ziri ku isi. Inkoko ni ntoya mu bunini ku buryo byoroshye kuzitunga, cyane cyane ko zidashobora no kuguruka ngo zigere kure cyangwa ngo ziguruke umwanya munini. Amababa yazo ni mato kandi inyama zituma inyoni ziguruka ku nkoko ni nini cyane kandi ziraremereye. Ibi bituma zigorwa cyane no kwiterura ngo ziguruke. Kera tutaratangira kuzorora, zashoboraga kuguruka nk'izindi nyoni zose, ariko uko twagiye tuzorora imyaka igashira, imiterere y'imibiri yazo yagiye ihinduka kugeza zibaye inkoko tubona uyu munsi. Kuba nto no kuba ziryoha byonyine ntabwo ari byo byonyine byatumye abantu bazihitamo ngo bazorore bazikuye mu zindi nyoni zose. Niba woroye inkoko mu rugo, uko zaba zingana kose mu mubare, zirimo imwe iziyobora kandi zose zirayizi. Zifite uburyo bwazo bwo kubahana kandi buzifasha kubana neza. Inkoko nini ifite ingufu kandi ifite ubuzima bwiza, ni ukuvuga itarwaye, inshuro nyinshi niyiba umuyobozi w'izindi. Ntabwo ivukana ubuyobozi, ahubwo irabuharanira. Iyo zibonye ibiryo
yibashije gucura izindi no kuzirwanya ku buryo irya byinshi, ubwo ziheraho ziyubaha zikanayitinya ikabifasha ubuyobozi iryo. Kuva icyo gihe niyitangira kugicunga niba hari igikoko kiri hafi nk'agaca gishobora kuzibuza umutekano bikaburira izindi zikajya kwihisha. Niyihita ifata inshingano zo gushakisha hari ibyo kurya ikamenyesha izindi. Iyo mu nkoko harimo isake, inshuro nyinshi niyifata izi nshingano, ariko ntabwo ari buri gihe. Iyo nta sake zirimo, ubwirusha izindi ngufu niyiziyobora. Abashakashatsi mu by'imibereho y'inyamaswa bemeza ko inkoko ziba zibayeho neza kandi zitekanye iyo zitarimo isake. Isake zikunda kubangamira izindi nkoko zose biri kumwe. Zikunda kwimya hafi buri nkoko kaziri aho, kandi zigira igitugu gituma zishaka ko ibyiza byose byaba ibyazo. Iyo mu nkoko harimo isake nyinshi n'inkoko kazi nke, ho biba bibi cyane. Imibereho isanzwe yo kubahana no kubana mu mutuzo yose irahinduka. Mu nkoko iyo hajemo inkoko nshya, kenshi ihura n'ibibazo bikomeye kubera ko inshuro nyinshi ntabwo ziyishimira. Ibimeze nk'umwana mushya ugiye ku ishuri. Ibigomba kwishakira umwanya wayo, kubahwa cyangwa se gusuzugurwa. Ibi biterwa n'uko yitwara. Abantu boroye inkoko kera barabizi ko iyo bazanaga inkoko nshya mu zindi, wenda ari nk'iyo baguze cyangwa se baragijwe, bayishyiraga ku ishyiga, bamwe bakayifata umunwa bakayidondesha ku ishyiga ngo kugira ngo itazatorongera ikigendera cyangwa se ikagirara cyangwa igatera mu gasozi. Inkoko yateraga mu gasozi cyangwa yararaga mu gasozi byabaga ari ikibazo gikomeye cyane kuri nyirayo. Gusa gufata icyemezo cyo kujya kurara no gutera mu gasozi bishobora guterwa n'uko izindi zitayikunda cyangwa se ziyihohotera. Ku isegonda rya mbere iyo inkoko zikibona indi nshya izizanywemo, zibanza gutuza umwanya muto, niba zatoraga zikabihagarika, zikabanza kuyitegereza. Zisa n'izirekuye amababa yazo agasa n'amanutse cyangwa asaguye hasi. Iki ni ikimenyetso cy'uko zinjiwemo n'inkoko nshya zitamenyereye, zikaba zitazi uburyo bwo kuyifata, niba zigomba kuyikunda cyangwa se kuyishisha. Inshuro nyinshi birangira zinarwanye. Inkoko zigira ubwonko ariko bubahagana mu gice cy'inyuma cy'agahanga kazo. Hari abantu babwiwe ko inkoko ishobora kwiruka mu gihe kigera ku munota umwe cyangwa se unarenga, kandi bayiciye umutwe. Ibi nibyo. Iyo bayikuyeho umutwe, birumvikana ibice byayo by'umubiri bihita bitandukana n'ubwonko bwayo, ariko kubera ko haba hakiri umwuka urimo ikinyabutabire cya oxygene ukirimo kwiruka mu bice bitandukanye by'umubiri wayo, kubera ko ubwonko buba butagihari ngo bugenzure ibyo bice by'umubiri, amaguru yayo atangira kwinyeganyeza ikaba yakwiruka kanya gato, ariko ntabwo ibizi byirimo gukora. Aba ari amasegonda yayo ya nyuma ngo ipfe bidasubirwaho. Umva iyi nkuru. Hari inkoko imwe izwi bivugwa ko yamaze amezi 18 iriho kandi yaraciwe umutwe, umwaka n'amezi 6. Ni inkuru yanditswe mu binyamakuru byinshi, ariko njye nayisomye mu kitwa chickenandchicksinfo.com. Ni inkuru ivuga ko mu 1945 umworozi w'umunyamerika witwaga Lloyd Olsen yari arimo kubaga zimwe mu nkoko ze, maze imwe muri zo ayiciye umutwe irahaguruka iragenda. Arayihorera, bukeye asangira cyari nzima igenda. Iyo nkoko yitwaga Mike. Yatangiye gusurwa na ba mukerarugendo benshi, ni muri Colorado. Bayiciye umutwe ku itariki ya 20 y'ukwezi kwa kane mu 1945, ipfa ku itariki ya 17 y'ukwa gatatu mu 1947. Lloyd Olsen yayitemberanye hose mu gihugu, abantu bakaza kuyireba bakamuha amafaranga. Yayigaburiraga ibiribwa birimo inshinge yayiteraga. Byemejwe ko mu kuyibaga batayikuyeho ubwonko bwose uko bwakabaye. Hari igice kinini cyabwo cyasigayeho, bituma ibice by'umubiri wayo bikomeza kubaho no gukora. Bivugwa ko ubwonko bwazo bungana n'urunyobwa runini cyangwa se igishyimbo. Bitewe n'uburyo zibana zifite umuyobozi kandi zikubahana, byoroheye abantu kuzorora. Dore indi mpamvu byoroshye kuzorora. Dr. Tom Pizzari ni umushakashatsi wamaze imyaka 10 yiga ku nkomoko y'inkoko. Azaba kurambere baza bari bo. Zizi kubana hagati yazo ari nabyo bifasha abantu kuzitunga ari nyinshi. Ikindi kiza cyazo ni uko zirya ibiryo by'amoko atandukanye. Ikindi nanone ni uko zishobora kuba ahantu hatandukanye, haba hashyushye cyangwa hakonje, ahari ikibaya ndetse no mu misozi miremire. Iyo ari nyinshi ziri mu mbuga cyangwa se aho ziba,
iyo zirimo kurira mu kintu kimwe cyangwa se zirimo gutora, buri yose ibizindi nkuko natwe tuziranye ku masura n'amazina. Uburyo bwazo bwo kudondana iyimwe itishimi yindi nabwo bufite icyo busobanura. Imwe irakari yindi cyangwa se itewe umujinya n'indi, yidonda ku mutwe cyangwa se ku ijosi kandi ikabikorana ingufu igamije kuyibabaza. Iyo zirimo kurya cyangwa se kunywa zisangira, nabwo ziba zifite uburyo zitumanaho bikaba byatuma wowe nk'umuntu umenya inkoko iziyobora iyo ariyo. Dr. Siobhan Abeyisinghe ni umuhanga cyane mu myitwarire y'amatungo. Ni umuveterineri ukora muri kaminuza ya Royal Veterinary College i Londres mu Bwongereza. Inshuro nyinshi inkoko cyangwa inyoni ishaka ko izindi ziyitinya, ikoresha uburyo bwo kureba ikijisho izindi zigira iruhande. Izindi iyo zibonye zirebye gutyo, kenshi zireba ku ruhande zidashaka guhuza amaso nayo, ndetse inshuro nyinshi zikayihunga. Hari ubwo zishobora kuba zirimo kurya cyangwa se kunywa, hakagira imwiza isanga izindi, ukabona zihise zihunga kandi itigeze zirwanya. Iki gihe uhita umenya ko iyo ngiyo ari iziyobora, iraza kuzireba byonyine bikazitera ubwoba zigahunga. Buri tsinda ry'inkoko zibana ziba zifite amategeko n'amahame zigenderaho mu gihe zirimo gutora cyangwa se kurya ibyo zagaburiwe. Buri yose ibiza umwanya wayo. Ibi bizirinda kurwana buri gihe uko habonetse ibyo kurya. Ni nk'uko natwe uko tumvikana kose kutubayeho tutagukemuza kurwana, kandi ntabwo ariko buri gihe twishimira uko abandi badufata. Ukubahana kwazo kuri mu bituma tutaziragira. Turazikingurira zikirwa ziragiye bwakwira zikicyura. Hari amoko arenga 200 y'inkoko tworora. Abantu bamenye kubangurira amoko yazo atandukanye akavamo ubwoko bushya. Zimwe tuzorora kugira ngo zitere amagi byonyine, izindi zikabizo kubagwa byonyine. Hari n'izigenewe kororoka. Nkaho ibi bidahagije, hari n'izo tworora kugira ngo zijye zirwana turebe uwo murwano twishime. Game birds, ubu ni ubwoko bw'umukino. Mu mico imwe n'imwe y'abatuye isi, hari abantu borora inkoko zagenewe kurwana. Abantu bakishyura amafaranga bakinjira mu byumba byagenewe imikino, bakazana inkoko ebyiri cyangwa se zirenze ebyiri, bakaziteranya, ndetse zimwe bazambitse ibyuma bityaye ku minwa, ubundi zikarwana kugeza imwe yishindi, ubundi nabo bagatega amafaranga iyishindi, abayitegeye bakaba baratsinze. Bitekerezwa ko inkoko zifite inkomoko muri Thailand. Zajyanwe mu Burayi mu myaka 2000 ishize. Umukurambere wazo ni inkoko yitwa Jungle Fowl, n'ubira cyahari. Iba mu mashyamba. Iyi ngiyo iraguruka ikagera kure. Kuva mu kinyejana cya 15, inkoko zakwirakwijwe hirya no hino ku isi, zikwirakwijwe n'abakoloni b'Abanyaburayi. Bazishakagaho amagi, inyama no kuziteranya ngo zirwane bagamije kwishimisha. Zimaze imyaka ingana uku zitangiye kororwa, ariko aho ziba mu ngo zacu ziracyafite imyitwarire nk'iy'abakurambere bazo bafite ubu ngubu aho mu mashyamba. Jungle Fowl aho ziba zikunze kwihisha mu bihuru iyo zumvise hari inyamaswa iri hafi aho ngaho ishobora kuzigirira nabi. Isake zazo zigira ubwoko bw'amajwi zisohora yo kuburira izindi iyo zumvise hari igisimba kiri hafi aho ngaho. Iyo zirimo gutora, imwe muri zo ishinzwe kuyobora izindi ikunze kuba ari isake cyangwa se inkokokazi irusha izindi ngufu. Ibirimo gutora ariko buri gihe amaso yayo n'amatwi yayo ahora arekereje ngo yumve inarebe niba hari icyago kiri hafi aho ngaho. Yibonye agaca cyangwa igisiga, ibihagaritse gutora igatuza mu gihe cy'akanya runaka, ikihengeka ikarebesha ijisho rimwe mu kirere. Yabona igisiga ikavuga gutya. Izindi zihita ziruka zikajya kwihisha aho zibonye ubwihisho hose hafi aho ngaho. Kenshi zihisha hamwe ari itsinda rinini. Iyi ni imyitwarire zigira iyo zibonye agaca. Zifite ubundi buryo zitwaramo iyo zibonye umuhari cyangwa iyindi nyamaswa igendera ku butaka. Usibye umuntu, umuhari niyo nyamaswa ya kabiri ikunda kurya inkoko cyane. Iyo ziwubonye ziri mu gisambu, zigerageza guhungira mu giti. Zifite ubushobozi bwo kureba umuhari, zikamenya umuvuduko urimo kugenderaho uzisanga, zikawuhunga zigendeye kuri uwo muvuduko. Iyo bafashe ikibumbano cyangwa se igipupe cy'umuhari bakagishyira ku kintu kigikurura
ku buryo kigenda kinyerera kitinyeganyeza nk'umuhari urimo kwiruka. Inkoko iyo zikibonye ntabwo zikanga, kubera ko mu buryo buzoroheye cyane ziba zibona ko atari umuhari wa nyawo. Inkoko zireba kwinyeganyeza kw'ikintu, umuntu cyangwa inyamaswa ku muvuduko ukubye kabiri w'abantu bakoresha mu kubibona. Imbwa yiruka twebwe tuyibona itunyuzeho ku muvuduko munini cyane, ariko inkoko zo zibona igenda buhoro ku buryo zishobora kuyihisha byoroshye. Ibi ni byo bituma zishobora gutandukanya umuhari urimo kwiruka n'amaguru yawo n'umuhari w'ikibumbano cyangwa se igipupe barimo gukurura ku kintu bigaragara ko kirimo kunyereza. Bizitwara igihe kitageze no ku isegonda ngo zibe zibonye ko umuhari ari muzima urimo kwiruka cyangwa se niba ari ikibumbano cyangwa igipupe. Amaso y'inkoko buri rimwe ririgenga. Iry'iburyo rikora akazi ko gushaka ibyo kurya nko mu gihe irimo kuraha irimo gutora. Iry'ibumoso ryo ryibanda ku kureba niba nta nyamaswa iri hafi aho ngaho ishobora kuyigirira nabi, cyangwa se iyo inkoko ubwayo ishobora kwica nk'imbeba cyangwa se igikeri. Inkoko nayo ubwayo ni impigi ikomeye cyane. Amaso yayo rimwe rishinzwe kumenya ibihiga ngo ibyihishe, irindi rikareba ibyihiga ngo ibifate. Icyarimwe ni impigi ikaba n'umuhigo. Ibaho ihunga ibihiga nayo ikagira ibihunga kubera ko ibihiga. Ni kimwe n'izindi nyamaswa zose ziri ku isi. Igikeri, umuserebanya cyangwa se imbeba iyo bibonye inkoko byiyumva nk'uko inkoko yiyumva yibonye umuhari cyangwa agaca. Inkoko yica igikeri n'imbeba mu buryo bubi cyane kandi ku muvuduko munini cyane. Akabeba gato irakica ikakamira bunguri. Ni nako ibigenza ku gikeri cyangwa umuserebanya. Muri zo ziracyifitemo bwa bunyamaswa bwo mu gasozi. Twigeze kubivugaho ko inkoko kazi zidakunda isake iruhande rwazo, kubera ko isake ibishaka kwimya buri nkoko iyiri iruhande, kandi ibi ngibi bibangamira inkoko kazi cyane. Ikindi, ntabwo inkoko kazi zikeneye isake kugira ngo zitere amagi. Ariya amagi yose murya nta na rimwe riba ryabonetse kubera ko inkoko kazi yimye. Gusa twese turabizi ko imwe mu mpamvu z'ingenzi zituma tworora inkoko ari uko zitera amagi. Isoko y'intungamubiri ikomoka ku nyamaswa tukayibona tutagombye kwica iyo nyamaswa. Mu 2014 babaraga ko buri muntu wese mu batuye isi yaryaga amagi 179 ku mwaka. Buri wese azi ko inkoko itera igi, ariko irigi riva mu nda y'inkoko ryirema rite, rikurira rite mu nda yayo kugeza iriteye? Mbere na mbere, igi riba ari intangangore y'inkoko. Intangangore ni akanyangingo k'imyororokere k'ikinyabuzima cy'ingore. Izi ntangangore inkokokazi irazigira ku bwinshi mu nda yayo mu cyitwa ovaire, ariko gasabo k'intangangore. Iyi inkokokazi irenze igihe cyo kwitwa ikirwana, igera mu gihe cyo gutera igi. Iyo igejeje iki gihe, mu gihe cy'iminsi 10 izi ntangangore ziri mu nda zirakura, ariko zikagenda zikura imwe imwe. Imwe muri zo igenda ifata ibara ry'umuhondo. Ubwo haba hatangiye kwirema wa muhondo w'igi twese tuzi. Iyi ntanga imaze gukura yabaye umuhondo neza neza, ihita yimuka ikavaho yari iri ikamanuka mu kimeze nk'igihombo gipima santimetero 50, ikagwa handi hantu hitwa muri oviducte. Iyo igeze aha muri oviducte ihita itangira gutwikirwa n'ikindi kintu cy'umweru, ariwo wa mweru w'igi. Bifata amasaha 3 yonyine kugira ngo wa muhondo ube umaze gufubikwa n'umweru. Uwo muhondo n'uwo mweru biba bigiye kuzafasha cyane mu kwirema k'umushwi. Iyo umweru umaze gutwikira wa muhondo, biba bisa n'ibyamaze kuba igi, rihita ritangira urugendo rumara isaha imwe rusa n'urugana mu nzira isohoka, ariko hafi y'aho risohokera ribanza kuhatinda. Ni mu mura. Aha ngaha rihamara amasaha 19 rikazamo amazi, rikabyimba rikaba rinini. Ni naho rifatira iriya miterere turibonana. Ryihindukiza inshuro nyinshi, ari nabwo inkoko itangira kurema kiriya gishishwa cy'inyuma cy'igi gikomeye cyane. Niko kazi gakomeye inkoko ikora mu gukora igi. Biyisaba ikigoroba cyose n'ijoro ryose kugira ngo ikore kiriya gishishwa cy'inyuma cy'igi. Kiriya gihu igikoresha ibintu bimeze nk'ifu bikoze mu kinyabutabire cya calcium. Biza bivuye mu magufa yayo bikiyomeka kuri wa mweru na wa muhondo w'igi, maze bikaza gukomera. Igi nicyo kintu gikomeye nk'ibuye gikorwa n'inyamaswa mu gihe gito kurusha ibindi bintu byose inyamaswa ishobora gukora mu buzima bwayo.
mu gihe ibyo ngibyo birimo kuba wa muhondo na wa mweru biba birimo kwitandukanya. Kenshi ibi ngibi biba mu ijoro. Iyo birangiye byose, inkoko isohora ryagi, maze mwabyuka mu gitondo mugasanga inkoko yateye igi. Igi rimaze gusohoka mu nkoko, urugendo rwo gukora irindi ruhita rutangira. Indi ntanga ngore imwe muri za zindi ihita nayo imanuka, urugendo rwo gukora igi rukongera rugatangira. Amagi yose inkoko itera ntabwo aba afite ubushobozi bwo kuzavamo umushwi. Iyi nkoko kazi yimijwe n'isake, intanga ngabo y'isake ijya mu nkoko igategereza ko imwe muri za ntanga ngore zamaze kuba umuhondo ari wo wawundi uzavamo uriya w'igi izamanuka, bigahura ikayibangurira. Intanga ngabo ibangurira igi ririmo kwirema. Iyo ibi ngibi bibayeho, ryagi rizava muri uwo muhondo, inkoko iritera ribanguriye ku buryo inkoko nirirarira rizavamo umushwi. Ariko inkoko kazi itigeze yima, itera amagi atabanguriye adashobora kuzavamo umushwi. Mu magi yose inkoko itera hari ubwo haba harimo abanguriye, ariko hakabamo n'atabanguriye. Gusa yose turayarya, abanguriye n'atabanguriye. Inkoko kazi ibana n'isake nyinshi, ishobora kwimywa n'isake zitandukanye, ariko ibifite ubushobozi bwo guhitamo iyo idashaka, intanga zayo ikazisohora hanze zikimara kwinjira, ntizibangurire igi ryayo na rimwe. Ubundi inyamaswa zose z'inyamabere zikora amagi, usibye ko zo ziyarekera mu nda zazo. Kuba buri nyamabere yororoka binyuze mu igi, bituma hari abemeza ko kubaho hagati y'igi n'inkoko habanje igi, bitewe n'uko inyamabere zose ziva mu igi, ubwo wasanga hari inyamabere yabyaye inyamaswa yaje kuvamo inkoko. Mu bihugu byinshi by'isi, kubika kw'isake byumvikanisha ko bukeye. Nubwo no mu yandi masaha y'amanywa cyangwa si joro isake ishobora kubika, ariko inyinshi zibika mu rukerera. Ubushakashatsi bwinshi kuri iyi ngingo buvuga ko isake ikoresha isaha yayo yo mu mubiri. Umubiri wayo uzikubara amasaha 12 y'urumuri n'amasaha 12 y'umwijima, bityo buri gihe ikabika ari uko urumuri rutangiye kuza. Uramutse uyishyize mu mwijima mu gihe cy'iminsi myinshi, ishobora gukomeza kujibika ku masaha amwe, ariko byatinda bigashira. Byanditse mu kinyamakuru cyitwa Smithsonian Magazine. Mu korora inkoko, abantu barazihinduye cyane mu birebana n'imyitwarire yazo. Mu ntambara ya kabiri y'isi, mu bihugu by'Uburayi cyane cyane mu Bwongereza, ibyo kurya byarabuze cyane, ku buryo nk'amagi menshi yaribwaga muri iki gihugu yabaga ari amagi y'ifu nayo batumizaga mu mahanga. Iyi ntambara ikirangira, hahise hashyirwa ingufu mu kongera ingano y'ibiribwa, maze inkoko zibonwa nk'igisubizo kirambye. Mu myaka y'1940, ubworozi bw'inkoko bwakorwaga hose mu byaro byo mu Bwongereza. Bazororaga cyane bazishakaho amagi, hanyuma bakazibaga ari uko igihe cyo gutera amagi kirangiye. Mu 1953 noneho ubwo Abongereza bakuye ubwoko bushya bw'inkoko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Izi zarororokaga cyane, ari nabwo batangiye korora inkoko za kijyambere. Iki gihe batangiye korora amoko abiri y'ingenzi y'inkoko. Hari izo kubaga, hakaba n'izo bari bakeneye amagi yonyine. None dore uyu munsi inyinshi mu nkoko abanyamujyi barya nta n'imwe iba yarateye igi. Baba barazororeye kuzibaga byonyine. Mu 1950, buri mwaka Abongereza baryaga inkoko miliyoni imwe. Mu 1960, inkuru yarahindutse. Buri mwaka baryaga inkoko miliyoni 200. Miliyoni 60 zamaraga ubuzima bwazo bwose zitera amagi nayo yo kurya. Uyu munsi, inkoko zabaye urutirigongo rw'imirire y'abatuye ibihugu bikize. Abantu bahinduye inkoko ku rwego rutari rwarigeze kubaho mbere. Twazihinduriye umuvuduko wo kororoka, ndetse n'ingano y'amagi zitera yariyongereye. Ubusanzwe inyoni zikura ku muvuduko munini cyane, kubera ko hari inyoni ivuka mu kwezi kwa gatanu, mu kwa cyenda ikaba ishobora kuguruka intera nini cyane, ikaba yakwimuka ikajya gutura mu kindi gihugu. Uyu munsi inkoko zagenewe kubagwa ishobora kuba ikuze ku buryo yabagwa nyuma y'iminsi 48 ivutse. Kubirebana n'intera yo gutera igi rimwe n'iririkurikiye, byo ni igi rimwe ku munsi, gusa bishobora kubaho ko inkoko yatera amagi abiri ku munsi,
cyane cyane yari inkoko ikiri nto cyangwa sigaburirwa cyane, ariko ntabwo bibaho kenshi. Inkoko nyinshi abantu barya uyu munsi ziba zarabaye mu nzu kuva zivutse kugera bazishe. Zitandukanye na za zindi abantu bororaga kera, ziragira zikicyura ziriwe zitora ziraha mu mbuga no mu nkengero z'urugo. Gusa izi ngizi zororerwa mu mazu nazo bazirekuye zikajya hanze, zihita zitangira kuraha no gutora nk'izindi zose. Gusa inyinshi muri izi iyo bazirekuye ziba zifite inzara nini cyane zashokonkuye zitatuma ziraha. Twigeze kuvuga ko inkoko ishobora kuvuka ari inkokokazi, ariko yamara gukura ikazahinduka isake. Hari inkuru zitandukanye zagiye zandikwa mu binyamakuru aho aborozi bamwe b'inkoko bagiye babona imwe mu nkokokazi zabo igenda ihinduka isake buhoro buhoro. Iyo yatangiye gutera amagi, irabanza igahagarika gutera, ubundi igatangira kubika, ubundi ikiyongera mu bunini, ikamera ibirokoroko n'imirizo yirabura nk'iy'isake, igatangira gutegeka izindi no gushaka kurwana kenshi kandi atari ko byari bisanzwe mbere. Iyi ngingo ishami rishinzwe ubumenyi bw'ibiribwa n'ubuhinzi muri kaminuza ya Floride muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bayikozeho ubushakashatsi. Uku guhindura igitsina kw'inkoko bisa naho biba ku ruhande rumwe gusa, inkokokazi akaba ari yihinduka isake. Kugeza ubu ntaho biragaragara isake yahindutse inkokokazi. Dore uko bigenda: ubundi iyi nkokokazi imaze kwimywa n'isake, hanyuma igira ikamanuka rigahura n'intangangabo ya ya sake, rikaba rirabanguriwe mukure mu tunyangingo tuzavamo umushwi, hirema ibitsina bibiri, igitsina gabo n'igitsina gore. Muri uko kwirema, iyi misemburo ya kigore iganje, hahita havuka agasabo k'intangangore kakajya ku ruhande rw'ibumoso rw'ahazaba mu nda ya ya nkoko nivuka. Ku ruhande rw'iburyo haba hari akandi gasabo k'intangangabo, ariko ko kaba gasinziriye kadakora. Aha ni ku nkokokazi. Buriya inkokokazi ziba zifite agasabo k'intangangore ibumoso karimo intangangore, arizo zazindi zizavamo amagi iyo nkoko nikura, ariko iburyo haba hari n'agasabo k'intangangabo ariko zidakora, ziba zisinziriye, ziba mu kitwa gonade droite. Bijya bibaho rero ko inkokokazi ishobora kugira uburwayi runaka, hari nk'indwara yitwa kiste ovarien cyangwa se na kanseri ishobora gutuma ka gasabo k'intangangore k'ibumoso gacika intege kakananirwa gukora. Rimwe na rimwe nubwo bitabaho kenshi, iyo aka gasabo k'intangangore gahagaritse gukora, ka kandi k'iburyo karimo intangangabo gashobora guhita gatangira gukora. Inkokokazi rero igahita itangira kuvura imisemburo y'isake, bityo igatangira guhinduka isake mubireba. Kandi mwari muzi ko ari inkokokazi ihinduka isake inyuma, ariko imbere ibikiri inkokokazi, kubera ko nubwo ihagarika gutera amagi igatangira kubika, ikamera imirizo miremire yirabura n'ibirokoroko by'isake, ariko ntabwo ibishobora kwimya. Ibi ntabwo ari biba ku nkoko gusa, bishobora no kuba ku zindi nyoni. Buri gihe iyi inkoko zirimo isake ibishaka gutegeka izindi zose. Iyo zirimo gutora n'imenya mbere amakuru y'uko hari igisiga cyangwa se indi nyamaswa ije kuzihohotera. Inshuro nyinshi ni nayo igera ku byo kurya mbere. Iyo ibonye ibyo kurya ikaba ishaka guhamagara izindi ngo zisangire. Ubu kwivuga kenshi ibi ngibi nabikora iyo igamije kureshya inkokokazi ziri muri iryo tsinda. Aya majwi nayo inkokokazi isohora iyo irimo ihamagara imishwi yayo igira ngo yereka hari ibyo kurya. Gusa inkokokazi iyo yereka imishwi yayo ibyo kurya, hari nubwo biba ari nk'urunyobwa, igenda iterura rumwe ikagenda irusubiza hasi mu rwego rwo kugira ngo imishwi irubone. Hari nubwo ruba ari runini ikarucamo uduce duto dushobora kumirwa n'imishwi. Mu nkoko nyinshi iyo harimo isake ebyiri, imwe ikabasha gutinywa n'inkokokazi nyinshi, inshuro nyinshi ntabwo bishimisha ngenzi yayo, kenshi birangira zirwanye. Inkoko ebyiri zirimo kurwana, amababa yazo zisa n'iziyarekuye akamanuka hasi, zikazamura amababa yo ku ijosi akamera nk'umugara w'intare. Inkoko irimo kurwana ibyimbye amababa ku buryo yiyongera mu bunini, igamije kwereka iyo birwana ko ari nini. Birashoboka cyane ko mu myaka 2008 ishize imirwano nk'iyi ngiyi ari abantu babonye, maze bifuza gutangira korora inkoko bagamije kujya bareba iyo mirwano. Iyi nkoko yamaze gutera amagi, akaba ari amagi yabanguriwe agomba kuzavamo imishwi. Muri wa muhondo w'igi ryabanguriwe
intanga ngore ziba zarivanze n'intanga ngabo zikarema icyo wagereranya n'urusoro embryo. Numena igi ugiye kuriteka ukabona harimo akantu k'umutuku, uzamenye ko ribanguriye, ruriya ruzaba ari urusoro. Kugira ngo igirizemo umushwi ukure uzasohoke, bisaba ubushyuhe bwa dogere selisiyusi 35 n'ibice bitanu mu gihe cy'iminsi 21. Ngaha aho igikorwa cyo kurarira kizira. Inkoko iba igomba kubunda hejuru y'amagi yayo mu gihe cy'iminsi 21 kandi ikagihindura ayo magi ku buryo buri ruhande rubona ubushyuhe buhagije. Ku munsi wa gatandatu inkoko itangiye kurarira, imishwi iba yatangiye kwirema. Umushwi ubutungwa n'ibyahoze ari wa muhondo w'igi, biba bizamuka bikawugeraho binyuze mu birimo guhinduka imitsi. Ku munsi wa 12 uyu mushwi uba wakuze ku buryo wa muhondo w'igi ubutakiwuhagije, noneho utangira no kurya cya gice cy'umweru w'igi, ukazagera no gutangira kurya cya gihu cy'inyuma gikomeye cyane. Calcium igize kiriya gihu niyifasha mu kwirema kw'igikanka cy'uwo mushwi. Buriya igi rigaragara nk'iridafite umwenge na muto, ariko riba rifite utwenge duto cyane udashobora kubona. Utwo twenge rero nitwo tunyuramo umwuka, uwo mwuka wagera imbere mu igi, ibiwugize byitwa oxygene bikinjira mu mitsi ya kagashwi karimo kwirema, bikakageraho kugira ngo gashobore gukura neza gahumeka. Muri icyo gihe inkoko irimo kurarira, iginyuzamo ikavuga mu buryo imishwi iri muri ya magi yumva ijwi ryayo. Uyu munsi kubera ko dukeneye inkoko nyinshi cyane zivuka vuba, abantu bamaze gukora ibyuma byigana inkoko kurarira amagi menshi kandi bikayaturaga vuba ari menshi cyane, hakaboneka imishwi myinshi. Imishwi ikimara guturagwa iba yigenga kubera ko ibishobora kwitorera, ariko iba igikeneye kugirana umubano mwiza na nyina. Mu ijoro nyina irari yibundikiriye, ndetse mu gihe irimo gutora, iyo haje agaca cyangwa ikindi gisimba, nyina yirukira kuyibundikira nk'uburyo bwo kuyihisha. Ibi ngibi bikomeza uku kugeza ya mishwi itangiye gukura ikamera nk'icutse, maze nayo igatangira urugendo rwayo rw'ubuzima. Nshuti bakunzi mwadukurikiye, ikiganiro ruziko cya none na tugisoreje, tubashimira ko mudasiba kudukurikira. Nitwa Ismail Mwanafunzi, naho ubutaha.